kwiyereza mu izina rya Yesu. Tongeye kuguha icyubahiro mwami, kuguha umugoroba mwiza uduhaye. Mwami turagushima kuko uri kumwe natwe. Turagushima ko wabanye natwe, wagendanye natwe. Turagushima mwami Yesu yuko ni umwanya uri hano hagati yacu. Mwami tuzanye imitima yacu ngo twumve ubushake bwawe kandi imugoroba. Ubane natwe, ubane n'uyu mwene data, ubane n'uyu mupapa, ubane n'uyu mumama. Reka twese tukubone uyu mugoroba. Reka dutangira mwami turangiza, ukomeze utwigaragarize kandi uduhe umugisha wawe mu izina rya Yesu. Amen. Tenda me, Jesus. Usiache Mungu saipite bila kutenda mi ujiza. Tenda Baba, tenda mi ujiza. Tenda Yesu. Tenda mi ujiza. Usiache Mungu saipite bila kutenda mi ujiza. Tenda Baba, tenda mi ujiza. Tenda Baba, tenda mi ujiza. Siache, usiache Mungu saipite bila kutenda miujiza. Baba tenda, tenda miujiza maishani mwetu. Tenda mi ujiza. Usiache Mungu saipite bila kutenda mi ujiza. Hallelujah. Chintane nanje mwami wanje, mugihugu cy'umutima wanje, akanwa kanje kavukije ubwenge bwawe. Kavuki juke ngibga we. Ujintane nanje, ujintane nanje mami wanje. Mururu chendo, hallelujah. Muji ugu chumuti ma wanje. Akama kanje. Kavuki juke Mububusi mamwamiwe uchintane nanje mami wanje.
si shoboye muji ugutu mutima wanje akanwa kanje kavuga iby'ubwenge bwawe ugendane nanje mwami ugendane natwe mwami iryo sengesho ryacu ejo watubwiye uko ni wowe utanga amahirwe ya kabiri Mwami turakusaba ugendane natwe kandi uduha amahirwe ya kabiri mwami utwumve mwami twihana utwumve mwami dusenga utwumve mwami tukubwira ntago zihana ngomba kunyura kugumana nawe ntago zibyo ngomba gukora ntago zibyo ngomba gukora mwami ariko ugendane mwami Yesu Udu imitima mwami ikumvira imitima mwami yumvira amategeko yawe umutima mwami uciye bugufi umutima mwami umvira mwami ibisabwa mwami kandi bikaca mu ngiro kuna undi dukene mwami na undi tukwifuza mwami Reka wongere ube wa mbere mu buzima bwacu umwami akanwa kanje mwami ikavuga Reka wongere ufate umwanya wowe mwami mu mitima yacu ibyo bisohoka mu kanwa kanje byose Reka wongere mwami ufatire umwanya mu mitima yacu kandi utegeke mwami kandi utwarire muri twebwe mwami gendana nanje mwami gendana nanje Ugendane ugendane nanje mwami wanje Mugi ugucu mutima wanje Akanwa kanje kavuga iby'ubwenge bwawe Ugendane Ugendane nanje mwami wanje mu gihugu cy'umutima wanje akanwa kanje kavuga iby'ubwenge bwawe Mana yacu turacyari imbere yawe ku munsi wa 35 watubereye umwizerwa turabigushimira watubereye umucyo watubereye umujyanama waratwigishije waratwubatse turabigushima ngaho rero n'uyu munsi turi imbere yawe ku munsi wa 35 tugusaba ngo gendana natwe twigishe duhugure twereke inzira dukwiriye kunyura kuko ufite ibyo wateguye kudukorera uri mu ijuru ushimwe uhabwa icyubahiro mu izina rya Yesu amen turi ku munsi wa 35 barakoze bene data Pascal na Jeremy murakoze cyane kutwegereza imana igice cya 35 rero nkuko mubirebo kiravuga amaturo yo kuremesha ihema ry'imana ndagira ngo mbabwire ngo ijambo kuremesha nukubaka nukuza kubaka kubaka inzu y'Uwiteka inzu y'Uwiteka inzu y'Uwiteka ubamo ni iyi mwene dati inzu y'Uwiteka ubamo ni iyi n'urusengero inzu y'Uwiteka ubamo n'urusengero kuko tuvuze ngo kubaka inzu y'Uwiteka bikaba biragutse gusa ngo ubwami bw'Imana yes hari imirimo irenga n'urusengero tubamo inzu tubarirwamo kuko hakaba imirimo ikorwa mu bwami bw'Imana iyo ni ya mirimo myiza twahamagariwe ariko hano hari ibikorwa biriho bigaragara bigomba gusana kubaka inzu y'Uwiteka
inzu y'Uwiteka iyo uzi ahuzi wowe. Yesu ashimwe. Mfite umunezero w'uko tuba dukurikiwe hari abakristo bagenzi bacu badasengera muri Omega Church bashatse gukurikira aya masengesho. Namwe ubwo Imana iravuga aho mubarirwa. Buretse rero umwumve. Mu ijambo rimwe igice cya 35 kiravuga ubwitange. Kiraduha principe y'ijuru yo kwitanga. Nimureba neza ijambo rigenda rigarukamo mwene data hari ijambo rimwe rigarukamo ngo umutima ukunze. Hallelujah. Ijambo nyamukuru, ijambo key, ijambo clé ririho rigaruka oturi yo kwitanga ni umutima ukunze. Biravuga iki rero? Biravuga ngo n'Imana mu ijuru iziko ushobora kwitanga umutima wawe utabikunze. Imana iziko ushobora gukora ibintu umutima wawe utabirimo. Imana irabizi ko ikunda ituro riherekejwe n'umutima ubishaka. Imana ni kitubwira. Irabyandikisha ibishyiraho, mutekerezaho duturuka na Isirayeli iva muri Egiputa, n'amategeko, n'abatambyi, no gusigwa, no kwambikwa, n'inzu y'Imana, ihema ry'ibonaniro, n'ukuntu ryageze igihe riva hagati mu bwoko riritarura kugira ngo abasenga bigaragare ritandukane bene data bakundwa. Hanyuma Mose yarahamagawe, ejo twarabibonye ibisate barongeye barabimuhaye andi mahirwe turayahawe, ariko Imana igiye kuvuga ukuntu umurimo ukorwa mu rusengero. Imana ifasha umwanya wo kukubwira ukuntu inzu yayo yubakwa. Yubakwa ite? Duherutse kubyigaho agace, ariko wongere ubyumve. Imana irabigaruye. Nibigaruka nshuti y'umusaraba, ntukabyite ibya Mose bigarutse, ibyo kuva bigarutse, oya. Imana igendere gukomeza kukwigisha ngo dore ukuntu umurimo w'Imana ukorwa. 35 rero ngo amaturo yo kuremesha ihema ni ibiki batanze? Ntabwo nsoma, ndagenda mvuga amaversi kuko ubundi ni bimwe biriho bivuga. Amaturo yari mwakira amaturo volontaire. Ibwira abatambyi ngo nimugende. Icya mbere Mose abanje kubabwira ngo Imana, Mose ateranya iteraniro ry'Abisirayeli ryose arababwira ati ibi ni byo Uwiteka yategetse ko mukora mwese mu minsi 6 mukore kuriye. Arangije ibyo bazakora n'ikiruhuko ku murongo wa 4 Mose abwira iteraniro ry'Abisirayeli ryose ati iki ni cyo Uwiteka yategetse ngo mwakira amaturo Uwiteka aturwa na bene wanyu. Umuntu wese wemezwa n'umutima we azana ituro aturu Uwiteka ry'izahabu. Reka noneho mbabwire, ituro ry'izahabu, ifeza, imiringa, imyenda, ubwoya bw'ihene n'ubw'intama, impu zabyo nziza, imbaho nziza, amavuta ya Elayo n'amabuye y'igiciro. Wumve Uwiteka yabaze neza z'ibintu abantu bazazana. Ubwo ni ibintu byo mu gihe cyabo. Yesu ashimwe. Biravuga ngo ni ibintu byo mu gihe cyabo. Mu gihe cyabo biriya bintu byari by'agaciro, ariko uyu munsi natwe biriho. Uyu munsi natwe hari by'agaciro. Mwene data kurura icyo umwuka wera kubwira wowe uyu munsi. Iby'igiciro utunze ni ibihe? Iby'igiciro Uwiteka aje mu byawe, iby'igiciro yabaza ni ibiki? None se twese tugira zahabu? Twese se tugira ifeza ariyo mafaranga? Twese se impu turazifite? Amavuta y'Elayo se turayafite? Iriya myenda se turabifite? Ikoresheje ubudodo bwa kabayonga n'ubw'imihemba, none se biriya turabigira? Ariko uterura bibiliya ya kiriya gihe uzana uyu munsi. Uwiteka arareba mu butunzi bwawe, azi mu byawe, muri kontekste tubamo uyu munsi, azi ibyo dutanga. Yesu ashimwe. Ibyo dutanga ntabwo bibarika. Dutanga mu nzu y'Uwiteka ntabwo biri limite. Murabizi iteka mu nzu y'Imana dukunda gutekereza ngo iyo bavuze gutanga ngo ni amafaranga, ariko nama nanjye mbabwira ngo ariko se batayagira pene data batayagira. Hari abantu badafite amafaranga kandi bifuza kuyatanga. Mu nzu y'Imana, Imana izakusaba icyo ufite kugira ngo umurimo w'Imana ukorwe, kugira ngo inzu y'Imana ibemo ibintu byo gukora umurimo w'Imana. Hazasaba ko wowe ufite iki? Niba utagira amafaranga ufite iki? Niba udafite iyo myenda ufite iki? Niba udafite niki Uwiteka yagusaba ubu ngubu? Yesu ashimwe cyane. Rero mwene data mukundwa, ndagusaba ngo ibyo ngibyo guhera uyu munsi ukanguke. Guhera uyu munsi ukanguke ubyibazeho. Iyi nzu y'Imana igiye kubakwa,
icyambere nta hantu Imana ishaka abantu bubaka batabishaka mwene data vraiment na urabizi iyi Imana rero ishatse kunyigisha ibintu ntabwo njya kure ngo njye kureba abandi niheraho kuvigiye naherereje kuvigiye nakoreye Imana niba hari ikintu kibi ni ugukorera Imana utabishaka ni ugusavinga Imana utabishaka ni ugukurura ikirenge ni ukuvuga ngo ari ku buno nihirongeye iransabye none bene data gutangira Imana gukorera Imana kubaka ihema gukorera umurimo w'Imana ni umutima ukunze ibizaguhemba iby'Imana izabara byawe ni byavuye ku mutima Yesu ashimwe iri ni ijambo ntuzibagirwe Exode 35 umutima ubishaka umutima ubishaka uri umubyeyi wari wabona ahantu utuma umwana akagenda yinuba kera iyo twajyaga kwihana ibyaha twaburaga ibyaha twihana ngo iwacu barantumye ngo ngenda ninuba icyo cyaha nari naragifashemo n'igihe utinubye n'ibyo byaha twasubiragamo ngo narasuzuguye ngo ababyeyi ugahimba nyine bigahora ari ibyo ariko uyu munsi suko bimeze iyo wihana imbere y'Imana njya wihana ibintu uzi umwuka yakojejeho urutoki icya kabiri umwana koko utumvira ababyeyi gukora ikintu Imana ni umubyeyi wacu tekereza iragutumye bunkorera ibi bundebera aba bantu bugiye aha ushoboye ibi bikore ariko vrema ntubishyireho umutima tekereza na uri umubyeyi ikintu bikubabaza tekereza iyo ubwiye umwana ukabona ikintu aragikereza tekereza iyo ubonye umwana asoka intugu niko babyita cyangwa guhema aguhema kandi ubwo ngo aritwa ariho arakorera Imana mwene data mukuntu niba bikubabaza uri umubyeyi Imana yo ntibabara Imana ireba umutima ireba ikintu dugikora ngo umutima na Paulo yabibwiye abikora into avuga abamakedoniya ikintu bitanze gukorana umutima shyiraho umutima shyira umutima ku byukorera Imana wafu mubireka aho gukora utabishaka bitis wamenye yuko uri gukora utabishaka ukavuta Imana kwitangira inzu biranusha reka mbe mfashe pause none ukabireka kandi Imana yavuga iti nibura urabiretse ugiye kwisuganya ugiye kunsaba imbabazi twongere ngo ucajinge ngo subizemo imbaraga tugiye ariko ntugakora na kangononwa ntidugaturira Imana ngo twizane kuko turaza kubona iki gice cyose kiravuga ko ubwitange bwa mbere hari ibintu ariko ubukuru ni mwebwe niho duturutse ubwa mbere ni twebwe umutima ukunze Yesu ashimwe rero nshuti z'umusaraba igihe cyose kibaye kubaka ihema kubaka umurimo w'Imana kwitangira iby'Imana jyureba ucheking umutima wawe nusanga ubirimo amwatiye hari solution ebyiri swat ugiye kwishyira mu bintu Imana itakubwiye kandi hari ibindi gushakamo cyo ni kimwe gishoboka swat umutima wawe ntubishaka tout simplement ntunabona why nta nubwo uhishuriwe ko ibintu byo mu nzu y'Imana bikorwa n'abantu kandi bikorwa n'ubushake ntubihishuriwe ntubihishuriwe maze iminsi mbigisha ngo ibyo bijya bikora abakristo bagarukiriza ku bayobozi babo none bakubwira ati gukora protocole ukareba umuyobozi wa protocole bakubwira ati itsinda ry'abanyamasengesho kandi wabyemeye ushaka ukagarukiriza ku muyobozi bakubwira bati mu rusengero tuzitanga ati eh abayeridazi badusabye no gazasanga umuntu ntahishurirwa gira ry'Imana Imana niyo yabagisigituro Imana niyo yavuga ngo nimubizane Imana niyo yavuga ngo ngwino Imana niyo yavugaga ngo nujuje umwuka hari umuntu narangije kwekipa abantu ntibabona Imana bakabona umuntu igihe cyose rero abantu babona ko bariho bakorera umuntu bazananirwa igihe cyose bariho bakorera abantu bazareba basabwe byinshi babasuzuguye basabye bike ariko barabarushya ariko ntibabona kubera ko ntahishurirwa rya bosi mukuru turiho dukorera Yesu tubabarire Yesu utanga guhishurirwa uwo dukorera Yesu ushoboza buri muntu wese ahishurirwe mu nzu y'Imana uwitanga abigirira iki ukora arakorera andi ufata ku gihe cye akabyuka kare arabigirira ndi urya matinze agikora ibi nibi arabigirira ndi ese azarega ndi mwamitanga ihishurirwa ry'uwo dukorera mu nzu y'Imana Yesu ashimwe cyane aha rero nicyo kintu dukuramo kumenya dukorera abandi ni nayo mpamvu muzasanga abantu benshi bakunda kwiyicarira mu nzu y'Imana ngo hey bitazanzanira ibibazo ariko burya nawe ntacyo uzabona ya
hari umugisha ujyanye n'abimana yahamagaye cyangwa nabo bari bo batanga ibyabo kuko gutanga kuzana umugisha kurusha guhabwa hari ibyo abantu bakorana umutima ushaka babona binababikirwa binababikirwa udashobora kwirirwa ugiraho uruhare kubera ko aho imana yagutegereje ntiwahabonetse yesa shimwe cyane noneho rero baratanze biriya bintu ni mu bikontekstualize urebe uyu munsi yo twubaka inzu y'Imana y'Imana ivuze mu buyobozi ngo tujye kubaka iki tujye gukora ibi ese biba ari byande biba bije tanga wabitekereje shyiraho umutima umenye ngo urabikorera Imana ushyireho umutima yesa shimwe cyane Imana ihabwe icyubahiro noneho rero Bibiliya ikavuga muri verse 10 umurongo wa 10 ngo umuhanga wese aze yubake ibyo Uwiteka yategetse byose ni ku murongo wa 10 umuhanga hari ibyo wavukanye hari ibyo wahawe n'umwuka wera hari ibyo wize ibyo bintu byose hari ibyo ukorera hari umutungo ufite aharaho we urahinga cyangwa uri umworozi undafite amafaranga undafite imyenda undafite igihe undi afite yarize numu IT araza kudukorera ibi undaraza kudukorera ibi umuntu wese niyubaka inzu y'Imana bitewe n'ibyo afite haleluya yesa ashimwe cyane bene data tujya twiga ama classes hano muri Omega Church tukiga ministry hari class yo kwiga gukorera Imana uziko hari giye birangira yarabaye ishuri ubumenyi mu mutwe ariko umwuka uvuga ngo ndageze mpaguruki harageze ni impaguruke nange nubake nubakimana ugasanga ni ibintu abantu babonera kuri ariko iri somo riguhindure mwene data abantu bahagurutse bagakoresha bose icyo bafite nta bukene bwaba mu nzu y'Imana oh haleluya abantu bakoresheje ibyo bafite bakazana ibyo bashoboye ejo bune nabonye umwe mu bayobozi ba Omega ahantu muri groupe ariho avuga ngo dukeneye umunsi abantu bakoze electricity ariko ibaze ubundi umuntu umwe electricien yakwiriye kwinjira mu nzu y'Imana avuga ati umunsi mwakeneye umwe electricien ndiwe hakabaye kwiproposa ariko ni gakeya ni bene data kuri iyi saha tugeze uzi ko utajya ubona abakristo biproposa ngo nziki umunsi mwakeneye uzi iki ndahari umunsi mwakeneye ukora iki ndahari umunsi mwakeneye iki nicyo byavugaga aha rero Imana yarabasanze iravuga ngo mubitange imirongo yindi mvugaho ni 29 reka nsimbuke njye kuri 29 haravuga ngo ubundi ngo abantu bakwetuye za mpeta nibiki bya bindi byari byakoze cyangwa kigirwa mana noneho bigiye gukorera Uwiteka haleluya Yesu shim uze kubisoma guhera kuri 20 bya bintu za mpeta bakwetuye ku mazuru bimwe bari barakoze ikimasa uyu munsi biriho birakorera inzu y'Uwiteka urabizi ibintu kera wapfushaga ubusa ibintu kera byari byarabaye bigirwa mana byawe nibyo Uwiteka afata mu ngo byubaka inzu y'Uwiteka hishurirwa ibyo wajya gupfusha ubusa wajyanaga mu nzoga wajyanaga mu bintu by'ibitabapfu ibyo ngibyo nibyo Uwiteka garura akavuga ngo nibikorere inzu y'Uwiteka Imana ishimwe cyane hanyuma 29 rero haravuga ngo abayisiraheli bazana amaturo ava mu rukundo bayatura Uwiteka bayatura nde Uwiteka ntabwo bayatuye urusengero abanza guturwa Uwiteka aturwa n'umugabo wese n'umugore wese wemejwe n'umutima we kuzana ibyo kuremesha iby'Imana yategetse Mose kurema byose tandukanye ibi bintu hari Imana yashatse ibintu yabinyujije nde muri Mose Mose abwira abande abayisiraheli ati Imana niko iriho ishaka tugiye gukora iki ngiki noneho barangije batubwira ngo ba bantu bazana abagore n'abagabo bemejwe n'umutima pana bemejwe na Mose oya bemejwe n'umutima bakora bya bintu Uwiteka yategetse nde Mose iyo niyo gahunda iyo niyo order the shows yesa ashimwe cyane hanyuma noneho rero barabikora ahandi mbabwira ni Mose abwira abayisiraheli kuri 30 ngo dore Uwiteka yahamagaye mu izina Besalili na mwene Wuri na Yahuri wo mu muryango wa Yuda amwuzuza umwuka w'Imana ngo agire ubwenge bwo guhimba n'ubwo gutora n'ubuhanga n'ubukorikori bwose byo guhimba imirimo y'ubuhanga no gucuriza habu n'ifeza n'imiringa no gukeba amabuye yo kwikirwa no kubaza no kugira ubukorikori n'ubuhanga bwose kandi yamushyize mu mutima kwigisha cakarongo kwigisha abandi wena Ohoriyabu mwene Ahisamaki wo mu muryango wa Dani abo yujuje imitima yabo buhanga bwo gukora ubukorikori bwose
bw'ubuke bw'amabuye nabiriya byose Yesu ashimwe cyane. Ahangaye ijambo tugiye kurangirizaho niringire nuko Besalili na Oholiyabu bigishije abandi. Mwene data, tumaze iminsi twiga ubuyobozi, ariko ubonye ko no mu bukorikori, ubonye ko no mu bugeni, ubonye ko no mu guhanga Imana idakunda ibintu bigarukira gusa kuri bene Aroni. Reka mvuge gutyo, ko twabonye ahantu ko ibintu Aroni yarazi na bene bose babatambyi byagombaga kujya byimuka do generation en generation, none hano tubonye ngo ibyuzi byigisha abandi ibyo bintu wahawe n'Imana, ibyo bintu wabonye ubihawe n'Imana, ereka abandi. Ahangaha bene data Imana ibakize umwuka w'ishyari. Umwuka w'ishyari uravuga mbigishe bazansimbure, mbigishe nge banyigizeyo, mbigishe bagire bate. Ariko ndakubwira umutima ukize wigisha abandi. Igisha abandi, humura, Imana iza kugenera umwanya wawe. Imana izarinda umwanya wawe cyangwa izakwimura iguha ibintu. Ariko hano hari ibanga ry'uko uwahamaga wafite ibintu yasigiwe. Nabyereka abandi. Bene data, nta kintu cyo mu nzu y'Imana kikwiriye gukorwa mu ibanga. Ahantu ngo nutwange nibatureke jyewe mba nzi ukuntu mbigenza, kugira ngo nyine ube ushakwa buri gihe cyangwa ube nyakamwe uzi ibintu wewe wenyine nta wundi. Bene data, ibi bintu iyo tubibonye tukamenya ko bikorwa n'umwuka wera, tumenya neza ko tutari kamara. Umenya neza ko niyo utakwigisha abandi nka Besalili na Oholiyabu icyo wewe wahawe, utanakeretse abandi uko gikorwa, utanabwiye abandi, uzi ko Imana yironkera cyane. We bene data, ndababwiza ukuri, narumiwe. Imana irironkera, Imana itereka umutima, ishyira uwo mutima mu bantu, ishyiramo abantu umutima w'iki, umutima w'iki, uwo gukora ibi, bagatangira bataguza, bagatangirana imbaraga nke, ariko bakeneye nkurajoma yanyu, bagatangirana ubushake gahoro gahoro. Abo batangira gahoro gahoro barangiza barabaye expert, kuko twese duhera aho ngaho. Ikintu cyose twese dukora duhera aho ngaho. Imana yacu ishimwe cyane. Nicyo ngicyo ndangirijeho. Bene data bakundwa, tureke Imana idukoreshe mu nzu. Abafite amafaranga bayazane twubaka ubwami bw'Imana, abafite zahabu bazizane, abafite ubundi buhanga bafite babuzane, icyo ufite gikorera inzu y'Imana. Ikindi nababwira, burya nukorera Imana ntugashake ko bakurokonesa, jya wibuka ukorera. Bene data, dukira umutima wo gushaka ko bamenye ko ari twe twakoze iki, bamenye ko ari twe twakoze nibi, ahubwo bamenye ngo tudahari ntabwo. Oya, ibyo ubu byishe. Nugira ihishurirwa ry'uwukorera, reka azaguhembe. Kuko ushobora no kwibwira ko ibyo wakoze bishimwa abishima, ukumirwa kubwiye ko atabibonye. Kubera iki? Ntabwo biherekejwe n'umutima ushaka. Tugiye gusenga ngo Imana iduhe umutima ushaka, tugiye gusenga ngo inzu y'Imana tuyizemwo tuje gushakamo ibiryo n'ubutunzi bubayo, bwa butunzi budukiza, bwa butunzi buduhembura, bwa butunzi budukiza uko twabaye. Ariko natwe tumenye ngo izindi besoin, ibindi bikenerwa bibayo, turi aba mbere bo kubyubaka. Abagalatiya 6:6 yaravuga ngo uwigisha agabane n'umwigishwa. Bivuga iki? Zana kubyo ufite n'umwigisha guhereza. Mu nzu y'Imana tuza mu nzu y'umugati, tugafashwa, tukigishwa, tugakira, nuko tukagenda tukaba abagore beza, tukaba abapapa beza, tukaba abantu abadirekitori beza b'ahantu, tugakora tukabona amafaranga. Ariko garura nawe ibyo, nta nubwo bigomba kwigishwa. Bene data, nta nubwo bigomba kuba inkuru. Zana nawe ku byo waronse ubiheshejwe n'umwuka wera. Zana mu nzu y'Imana ibyo uzi we wagiye ubona ubiheshejwe n'inzu y'Imana. Ibyo wicara ukavuga uti hatabaye inzu y'Imana, hatabaye kuba mu nzu y'Imana, simba ngira umugore, simba ngira abana, simba ngira aka kazi, simba ngira irihishurirwa, icyo cyose buri wese ajya agaruka yibuke mu nzu y'Imana hamesheje ibi. Kuko Imana ibabara abantu batazi gushyira kuri gahunda icyo babonye mu nzu y'Imana. Bene data, Imana igaya umuntu ubona ibipfuye kuruta ibyiza yahavanye. Yesu akubabarire. Ni ukuri Yesu akubabarire, ntukabone ibipfuye kuruta ibyo wahavanye byiza. Ikintu cyiza kimwe, byinshi byiza byawe ntibigasibwe na kimwe wabuze. Kuko ukorera Imana, ntabwo ukorera abantu. Mana data, mu izina rya Yesu ushimirwe kuduhugura ubwitange bwacu.
ubwitange bw'umubiri ubwitange bw'igihe ubwitange bw'abandi ubwitange ku bukene bw'abandi ubwitange ku bikenerwa mu nzu yawe ubwitange ku batambyi bahora mu nzu yawe ubwitange ku bibura mu nzu yawe mana duha umwuka ugenzura ibibura duha amaso aziko buserva ibijya bibura duha umutima ushaka kubaka dukiza umutima wo gushaka kwemerwa mwami tubikora tubabarira udukize gushaka gushimwa gukorera ijisho mwami imana ishobora byose dukiza uwo mutima tumenye ko wewe ufite aho wandika wowe kandi uzi ibyo waduhaye mana ndasengera bene data mwami aho basengera bose aho basengera hose bibutse bashyire ku murongo imigisha babonye bageze mu nzu y'Imana mana babwire baba banyakuri barebe nibiki babonye kubwo umwuka wera n'umwuka w'Imana babonye mu nzu y'Imana ese bakwitura iki nabo baza kubaka iyo nzu ese bakwitura iki bazirikanye ko ubwo bukene bari bafite izo ntimba bari bafite ako gahinda baje bafite nabandi uyu munsi babifite ese bakwitura iki batekereje ko nabandi uyu munsi bariho baraza kandi baremerewe baryo ese mwami ni ibiki wabahesheje kuba barakubashye ni ibiki se nihe miryango wabakinguriye kubera ko arabawe muziranye ese mwami bakwitura iki ese tugarura iki mu nzu y'Imana tubabarire mwami kwikunda mwami ubuhanga waduhaye ubugeni waduhaye ubukorikori waduhaye amashuri twize ibyo dushoboye wabitanze ngo byubake inzu yawe ngo habi bihagije mu nzu yawe igihe kimwe abayisraeli bigeze gutanga mana ngo baritanga kugeza igihe Mose yababwiye ngo nimurekeraho no kugiye cya Dawidi byarabaye no kugiye cya Salomo byarabaye aho abantu basobanukirwa gukorera inzu y'Imana kugeza aho ibyo bitanga biba byinshi mwami bibe bityo mu nsengero bene data basengeramo aho bari hose mwami babe bamwe mu nkingi zikomeye zuba ku murimo w'urusengero rwawe ushimwe uhabwa icyubahiro ubaho umugisha ushimwe uhabwa icyubahiro ubahishurira kandi mwami ijambo ry'Imana riribona ikibanza mu mitima yabo ni mu izina rya Yesu mbisabye nizeye amen amen mugire icyumweru cyiza icyumweru cy'umugisha turarangiza muri iki cyumweru ukomeze ube connected Yesu aguha umugisha